ese ni iki gituma? Nuko batahamagawe? Ese nuko bageze hariya babona ibibakanze bakabivamo? Basa tubwire rwose, kuko iyi Imana iguhamagaye ntishobora no kwemera kubabara, ntishobora no kwemera kukubitika, ntishobora no kwemera kukena, ifite uburyo ikurwanaho. Niba ari ikinyuranyo nabyo tubwire. Urakoze cyane. Icyo umuntu yanga nicyo ahura nacyo. Jewe nahamagawe ndi umucuruzi. Wowe mu by'ukuri abo twabanye muri Tanzania barabizi, ntabwo nigeze nk'umukene, nagerageze kwirwanaho, sinari nkize cyane kandi ntabwo nari nkiri cyane. Bakuru banjye barabashumba, jewe naranze umuhamagara, nkavuga nimugende mubikore, jewe nzaba umudiyakoni, nzaba umuvuga butumwa, mbashyigikira. Kandi ngira ngo ubwoba wari ufite bwari ubw'ubukene, bwari ubw'ubuzima, gukena. Ariko mukabyara 8 n'ikenda Imana iza kumpamagara. Impamagara ndahaguruka, hari ikigo kimwe kitwa ntabwo ari ikigo ariko ni hakurya gatoya Victoria, uvuye mu mujyi wa Mwanza, ahantu bita Kamangafere. Njya gufungura itorero. Fungura itorero mvitwa n'ubutayu. Ndakena koko. Mbura itiki, hari ibyo twitaga imeri cyangwa se wenda ntuza mu bwato, habura amafaranga njyana nangaro, kandi aho hantu ni igice cy'icyaro. Mu itorero ritoya dusengera mu ishuri. Subira ku mushumba wanjye ndamubwira ndi birananira, nimwakira ibyanyu. Itorero ndarita. Uradimisiona. Tuva muri 90 nimukira mu mujyi witwa Sodoma. Imana n'imbabazi birambira. Ndacuruza bigenda neza. Turubaka. Dutashye 94, icyo nakoze cyose cyaranze. Igihumbi kimwe magana 9 itariki 24 z'ukwa mbere, Imana inyohereza Gukorera. Itorero aho Imana yanyohereje ni muri Sodoma. Sodoma murahazi, haruguru y'amajerwa, mu Ndaya, Mukirombe cy'Indaya. Mukirombe cy'Indaya. Ngiye kubona ubutaka bwo kubaka urusengero, ndubona mu Birombe. Ahantu muri 72 bacukuruga kariyeri, imashini zisiza zitinda amajero. Akarere kahoze ari ka Gikondo karamira ngo ahangaha niho hemewe ku gitorero honyine kuko hari itara. Duhangana n'ibyo Birombe, duhangana n'ibiki, ubutaka buratunga. Ariko mukabyara imyaka 23 ndi kuri ya musozi wa Gikondo, twahuye n'ibirushya. Umwaka w'ibihumbi 2000 nibwo bwa mbere umwana antuka. Umwana ubyara nango uwo w'abandi wa gatanu witwa Aline. Nari mu cyumba cy'amasengesho maze iminsi 2. Umwana ari icuke, nyina nawe afite indankuru y'umwana witwa Joshua, asaba icyayi cyo kunywa, ko twari twaburaye. Asaba icyayi cyo kunywa kirawo. Umwana wampaye icyayi papa ndakibura. Twari mu butayu bikomeye, ariko nihambira kuwiteka. Twebwe twari mu gisengero cya shitingi, murabyuka imyaka yaragezeho byose babikuraho. Baratwirukana ahantu twasengeraga, ndagukoresha muri sale ya mwana ukundwa, nabwo 120 ntabyo dufite. Ariko Imana igacinzira n'andi matorero yandi abakitwa twaduturanye n'inshuti zacu tukayabo. Twahuye n'ibintu byinshi mu buzima bwanjye, ntabwo nari nzi yuko umuntu ashobora kukwanga nta mpamvu. Ntoza umusore nibaza yuko ari we uzavugira ufasha umurimo, mujyana ku ishuri rya Byari yicaye mu modoka yanjye, nari mfite akamodoka kari na gatoya k'akabati. Uwo muhungu arampagurukira arangwana bya hatari. Uwo watoje, uwo natoje aranga ishuri ya Bibiliya, umunsi akora graduation aranga ishuri ya Bibiliya, no munsi bari baturambitse ibiganza badusengeye kuba bashumba. Yewe nta bantu nari mfite bamberekeye, ariko we basomye izina rye agiye gufata diplome. Induru ziravuga muri tete, kandi ari abamambure b'itorero rya, arabona abwiriza ubutumwa ari abanjye. Yarankoreye kudeta ntariho.
nkarara mu masengesho, nkabyuka kare mu materaniro saa 2 dusengera iteraniro, wakajya kuza saa 3 bamutwaje marete, amaboko yayabambye, induru zikavuga, dewe nagagaye n'icyayi cyamuka ntakibona. Ariko bene ndata kugeza uyu munsi wa none turiho. Muriho. Muri iki kintu tugikomera amashi muriho. Ibyo byose rero twahuye nabyo byinshi. Nico nahuye nacyo uyu munsi wa none mu gitondo. Intambara ntizirangira mu muhamagaro. Yes. Dukomera kuri uyu mwana waduhamagaye tugashikama. Reka mvuga kanyu. Korontera nari ndi muri Tanzania Bible School. Ariko hari ibintu najyaga nibaza. Ejo reka mbabwira akantu gato, icyampagurikije ari inuma. Nari mpagurikije nuko gitifu w'umurenge wa Gikondo yarampamagaye. Ambwira ngo ko naje mu iteraniro uri hehe ko nakubuze. Yaraje gusura kwa kabiri dufite amasengesho y'indaya zirenga 230 zakijijwe muri Sodoma. Abo bantu bafite nabahaye iteraniro ryabo ryitwa abacungu. Uwo mugore yarakijijwe yuzura umwuka wera. Umukozi w'Imana mwiza. Iyo dukoze igiterane Sodoma kivuga butumwa, abantu banze kwihana, banze kuzamura ibiganza. Arahaguruka akavuga ati mwanze kwihana mukamana ntimuzi. Nararanye n'abafande nkamwe bicumu nkamwe na pistole. Bikaza kumenyekana bakakira kwa kabwe nkazajya mbyuka nkubitwa. Itariki 30 mu kwezi umwaka ushize twaramusezeranije ku rusengero. Imana yamuhaye umugabo. Ku cyumweru cyashize twatoye komite y'abingingo kuko yari iriho manda yari yarangiye toriyindi, tumutora ku mudiyakoni ushinzwe abanyamuryango. Rero executive twaganira mu ngo hari abantu bakizwe barahanga bose barababaye, n'abakizwa ibyari byiringiro byabo babitaye yongi. Nimba yari afite umutanzania wamuzana umuceri nta kimuzana, ariko barakira. Kwebwe n'itore twakora iki kugira ngo tubahangire umurimo. Executive rero na komite y'umurenge abashinzwe social bari baje kureba aba bantu ariko urusengero rwari buze. Umunezero wanjye n'ubu icyo nshatse kuvuga muri korana ariko ahandi nuko mu by'ukuri ndi mu bantu bakeneye ariko bakira Kristo. Imana yanjyanye ahantu hari ibyifuzo by'abantu. Imana yampaye imodoka muri corona, ntari gukura mu bakristo bakize, ariko kugira impuhwe abo bantu. Nuko umurimo w'Imana ibiruhanya birahari, inzara irahari, intambara zirahari, abatwanga barahari, ariko kugeza igihe Kristo azazira ntabwo bizarorera.